duhesheje umugisha izina rya data wo mu ijuru muri uyu mwanya umunsi kwa gatanu itariki eshatu z'ukwa gatanu umwaka wa 2022 twakomeje gutega amatwi itumanaho ryaturukaga muri Guatemala ndetse twafashe ako gahe tubwira Gerson tuti ntuhagarike Miguel akomeze kimwe ndetse na mwene data Alfonso bakomeze kubera ko mu by'ukuri n'umwanya twavuga ngo umwe rukumbi ubwo twarimo dukoresha neza igihe duteza amatwi buno bwira bwose burebana n'ubwami bw'Imana bwasezeranijwe n'Imana mu byanditswe kandi ndetse ubwira ububiri nyamukuru bukomeye cyane no kuza kwa mbere no kuza kwe kwa kabiri rero ni nabyo tugiye kuba turimo twumva muri iri joro muri buno butumwa niyo mpamvu twavuze ngo uriya musore twamubwiye ngo dutangire hakiri kare kugira ngo twumve biriya byose Miguel yari arimo avuga ari byo by'ingirakamaro cyane ku itorero ryose ry'umwami ndetse ibyo byose bizasigara mu mavideo kugira ngo bene data bose nabo babashe hanyuma gukurikirana ibiterane yakomeje gukorera hariya ari byo uyu munsi byabaye ubutsinzi ijambo ry'Imana ni cyangwa se ijambo ry'Imana ryahoze rizahora kandi iteka ryose ari ubutsinzi impamvu rero dusaba Imana ku itorero ryose ry'umwami ryahuriza hamwe mu gusenga kugira ngo Imana ikomeze igaragaze muri kiriya giterane cyari muri Guatemala kandi ikoreshe cyane mwene data Miguel Mendazi Marine n'abandi bakozi b'Imana bose abazaba barimo kugira icyo bavuga ndetse kimwe n'amatwi y'abazaba barimo batega amatwi hariya riya jambo bose batega amatwi ijambo rivugwa bityo rizabe ijambo ry'umugisha no gukura mu mwuka kubw'ineza ya buri wese muri twebwe rero ko niko muri uyu mwanya twohereje nashyo z'umwihariko tuzohereza mwene data misiyoneri Miguel Mendazi Marine uri hariya muri Guatemala mu iteraniro rya mwene data Revera Eduardo Kubur kimwe ndetse n'abandi bakozi b'Imana bose bene data n'abashiki banjye bose bateraniye hariya muri iri joro umunsi kwa gatanu itariki eshatu z'ukwa gatanu 2022 kimwe n'abandi batureba badukurikiraniye ku cyogajuru Amazonas cyangwa se no kuri internet namwe tuboherereje intashyo nyinshi kandi cyampa Imana muri uyu mwanya ikadukingurira gusobanukirwa n'ibyanditswe kugira ngo dusobanukirwe buno bwira tugiye kuba duteze amatwi kandi tubureba muri iri joro ubwira ububiri nyamukuru bw'ubwami bw'amajuru kuza kwa mbere no kuza kwa kabiri k'umwami rero ni byiza reka duhere ko dukomezanye na mwene data twubaha akaba inshuti yacu misiyoneri mpuzamahanga Miguel Bermudez Marine ni byiza turumva tunezerewe twishimye kuba turiho kuri uyu munsi wa none uyu ni umunsi ukomeye cyane iki ni igihe gikomeye cyane igihe turimo igihe nyamukuru igihe cy'ubwiza kandi nuko rero turumva tunezerewe cyane kandi twishimye kuba tuzi ibyo turimo tumenya muri kino gihe cya none byose kandi ibyo byose ni umwami mu mpuhwe ze n'imbabazi ze niwe urimo ugenda dukingura gusobanukirwa kugira ngo dukomeze tugende dutahura iyi gahunda y'Imana yose umunsi kundi mu mucyo mwinshi ndashimira Imana ku bwa buri wese muri mwebwe ku bw'imbaraga mwakoresheje kugira ngo muboneke hano iki cyabaye igiterane ndengakamere ibintu byose twasomewe na bene data mu butumwa bwa mwene data William twarushijeho kwiga ibintu byinshi
ejo nabwo tuzakomeza kandi twiringiye ko Revera Joseph Nyabini Perez ku musozo azadusoreza rero ndiringira yuko azadukorera inshamake yo gukura kwa gatatu icyaricyo aho ngaho turimo dusoza mu byo twakomeje kugenda twumva azaduha inshamake yambwiye ko ndetse afite n'ijambo ryo gushimira rero icyampa umwuka wera akaba ariwe umuha ibyo dukeneye nuko rero ejo uzaba ari umunsi udasanzwe turifuza rero ahaduteraniye muri Guatemala koherereza intashyo zirimo urugwiro rwinshi amenye kandi ko tumwubaha n'umutima wose kandi yakire iri jambo ryo kumushimira riturutse kuri twebwe hano ndetse n'urukundo rwinshi dusenga Imana dusaba ko umunsi kundi yarushaho kumuha umugisha amen kandi amen amen nimwicare mwese bene data ntago nifuza kuba namara umwanya munini w'imirongo Revera Joseph Nyabini Perez aza kudusomera nkuko abigenza buri wa gatanu ndetse no ku cyumweru uriya mwanya atugezaho waziranyigisho ni umwanya ngirakamaro cyane kuri twebwe nuko rero yewe rero ndifuza kuba namusigira umwanya kugira ngo akomeze twakomeje kuganira ku birebana n'ubwiru umwami yakomeje kwigaragarizamo rero njyewe ndi umwe mu bizeye ko ari umwami wakomeje kudutegurira ibintu byisumbuyeho bikomeye kandi nanasaba umwami ko yadukingurira nk'uko akundi Yesu yabigenjereje abigishwa ntimubone igitangaza yakoze yazutse arabiyereka abantu bari bategereje ko Yesu azatangira gukora ibitangaza yazutse hirya no hino ariko abakingurira gusobanukirwa bunguru ubwenge kugira ngo basobanukirwe ibyanditswe icyo ni igitangaza bo bari bakeneye bari bakeneye ko gusobanukirwa kwabo gukinguka kuko ibyo byose bira byose byari byaramaze kuba mu buzima bwa Yesu yari yarabibabwiye yari yaramaze kubibabwira ko ibyo byose bizaba bishingiye kandi ku byanditswe ariko bo ntago basobanukiwe ibyo byanditswe ntibabibo ntago babihaye umwanya ngo babyiteho cyane nuko ariko nyuma yaho yari yamaze kuzuka ku munsi wa gatatu nibwo namwe mwatahura nk'ibivugwa muri Bibiliya kandi igihe umwe muri bo babiri cyangwa se batatu ndiza ko bari babiri bagarutse bavuye Mausi nuko bababaye bafite agahinda barimo bicuza bati twe twarizeye ko ari uzaza kudufasha none n'umunsi wa gatatu ushize yarapfuye nuko umwami arabiyereka muri iyo nzira arabaza ati se mwebwe ibyo ni biki muri mu mugenda muvuga kuki mufite agahinda nk'abacitse intege baneshejwe kandi mu by'ukuri atari umunsi wo kuba mumeze mutyo mwakagombye kumenya ko ibyanditswe bivuga ko ku munsi wa gatatu azazuka rero twebwe tuzi ko ijuru n'isi bizashira ariko ijambo rye ntago rizashira rero icyubahiro kibi cy'Imana ku mwana w'umuntu azahabwa ubwiza bo baramubambye ariko Imana izamuzura mu bapfuye ariko bo barangije baravuga bati hoya twibwiraga yuko ahubwo ari uzaza akaturokora none n'umunsi wa gatatu ushize yarapfuye nta cyabaye aravuga ati mwa bapfapfa mwe ntabwo yabashimye ahubwo yagize ate yarabacyashye mwa bapfumwe mwa bapfapfa mwe
ndetse mutizeye mu mutima ese ibyanditswe ntago muzi ko ariko bibivuga ibyanditswe n'ibyavugaga ko agomba kuzuka ibyanditswe n'ibivuga ko byari ngombwa ko apfa siko ibyanditswe bivuga ko Kristo azababazwa kandi agapfa ntago bari bakabitahura none se niki bo bari bakeneye nicyo Yesu yabakoreye yabakinguriye gusobanukirwa abungura ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe none se niki natwe dukeneye niki dukeneye uyu munsi wa none nuko Imana yatwungura ubwenge ikadukingurira gusobanukirwa kugira ngo dusobanukirwe ibirimo biraba uyu munsi wa none umurimo umwami arimo asohoza ijambo ry'Imana ririmo riravugwa kubw'ineza yacu kubwo kugira ngo ridufashe icyama Imana ikadukingura gusobanukirwa katwungura ubwenge byo nibyo twebwe dukeneye rero njyewe ndashimira Imana kubw'imbaraga Benedata bose muri El Salvador bakoresheje kugira ngo baze nawe muri Honduras muri Nicaragua Benedata bagiye baza baturutse no muri Costa Rica no muri Panama aho Benedata bose bagiye baza by'umwihariko Benedata bose baturutse no muri Colombia haje ari ingabo nyinshi baturutse muri Colombia no muri Mexique ndizera yuko hari itsinda rigari ryaturutse muri Mexique Imana ishimwe kubw'imbaraga mwakoresheje na bene data baturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo baze babane natwe by'ukuri ni ibirori bikomeye cyane twakomeje gutega amatwi ndetse tunasoma intego yanjye ni ukubagezaho ibitabo niba hari usigaye adafite ibyo bitabo by'abapastori ndetse habe n'abafatikanya nabo turifuza ko byagera kuri bose ni cya gitabo kirimo audio amajwi y'uburyo bubiri yoherejwe na audio yoherejwe na mwene data Yosefu Nyamini Perez harimo guhishurirwa gukomeye kw'Imana nuko rero mubisome n'ibyiringiro haba hari umuntu uburi igitabo iyo audio ku itariki 21 zamura ukuboko kugira ngo turebe ibindi wazanye biri hehe biri hariya mu biro rero ejo nibwo tuzabasha kubibagezaho kugira ngo tutagira kirogoya muri uyu mwanya ari kubwo n'ubutumwa bukwiye ko mwaba mubutunze mubufite kuko harimo umucyo ukomeye wabasha kudufasha kugira ngo dutahure kino gihembwe gishya cyatangijwe n'umwuka wera umurimo ntago ari umuntu ukora si umuntu urimo akora umurimo ni umwami uwo ni umwuka niwe urimo akora umurimo kandi yakomeje kuwukora atari ukugira ngo tuvangirwe muri uyu murimo nta kuvangirwa kubizera guhari ahubwo ni ukugira ngo bibere abizera umugisha n'umunezero no kunezerwa bibazanira umugisha rero twiringiye yuko mwese mwabasha kugezwaho ubwo butumwa mwene data George yakoze urugendo kugira ngo abitugezeho hano George ndagushimiye kubw'imbaraga wakoresheje niringiye ko Imana yaguha umugisha kandi buno butumwa bukazabera umugisha abantu benshi rero ni byiza nta mwanya twifuza kumara kuko twebwe dufite ubutumwa bwitwa ubwira ububiri nyamukuru bw'ubwami bw'amajuru murabyumvise mutega amatwi hariho ubwira ubwinshi burebana n'ubwami bw'amajuru ariko hari ubwira ububiri nyamukuru aribwo ukuza kwa mbere no kuza kwa kabiri kwa Kristo mwumve mwitegereza uburyo byagenze mu kuza kwa mbere
mwitegereze neza mutahure uko byagenze mu banyamadini bakirya giye bavugaga ko bategereje Mesiya. Mwitegereze muhanga ijisho uburyo kuri bo byabaye nkaho nta kigeze kiba, ariko saba Imana wowe iguhishurire ibyabaye byose muri kwa kuza kwa mbere ndetse no mu isi yo mu mwuka yakirya gihe mu buryo bwa Teofania, kugeza ubwo habayeho gucungurwa kw'abacunguwe bose muri kirya gihe ndetse n'abagomba gucungurwa bose bari banditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama ndetse no mu gitabo cy'ubugingo. Rero murumva yuko ari ibintu bikomeye cyane byabaye, ariko byabaye mu buryo buciye bugufi. Rero muhanga amaso kuza kwa kabiri kwa Kristo aje kurekarama kwa kano kwisubiza ibye. Bo baravuze ngo ni nkaho ntacyabaye. O mwami, humura amaso yanjye kugira ngo mbone ibitangaza byawe. Mwami, humura amaso yanjye kugira ngo mbone ibitangaza byawe. Nkuko Zaburi 119 bivuga, ndizera ko ari ku murongo wa 18 havuga ngo humura amaso yanjye 118. Iyo Zaburi ni kwivuga ni ukujya ngo mbone ibitangaza byawe. Rero reka muri uyu mwanya duhere ko dukomezanye na mwene Data twubakaba inshuti yacu Revera Yosefu Benyamini Perez Matos wo muri Puerto Rico. Urakoze cyane misioneri Migeri Bendaz Marine. Muri iri somo dufite ry'uyu munsi ari ryo ubwira ububiri nyamukuru bw'ubwami bw'amajuru, ni ubutumwa bwabwirijwe itariki 18 z'ukwa 8 mu 1997 ubwiririzwa ahitwa Reynosa Tamaulipas muri Mexico. Icyanditswe fatizo yakoresheje ni mu butumwa bwiza bw'amatayo igice cya 24 umurongo wa 30 ukageza kuri 31. Mu butumwa bwitwa umusozo cyangwa se ugusozwa kubwira bwose bw'Imana, ni ubutumwa bwabwirijwe itariki 2 z'ukwa mbere muri 2005 muri Guyana muri Brazil. Aratugasi kwizera ko kwakira guhindurwa mu buryo bwo mu mwuka, uko kwizera kwimukuza kwa mbere kwa Kristo, kwizera ko kwakira guhindurwa ko mubiri ufatika, uko kwizera kuri mukuza kwa kabiri kwa Kristo. Nuko rero mubwira ubw'Imana bukubiye mukuza kwa kabiri kwa Kristo aje nk'intare y'umuryango wa Yuda, ubwo nibwo hazarangira ubwiru bwose bw'Imana, hazarangira n'ubundi bwiru bwose butari bwarabashije gusozwa, bityo hazahishurwa ubwiru bwose buhishurirwa itorero ry'umwami Yesu Kristo. Nyuma yaho bihishurirwe n'ishyanga ry'Abaheburayo ndetse no mu ngoma y'imyaka 1000 bizahishurirwa n'ibindi biremwa abantu bose bazaba batuye hano kuri uyu mumbe w'isi. Rero buno bwiru buzanahishurirwa n'abatuye mu ijuru bose, abamarayika bose n'ingabo zose zo mu ijuru ndetse n'abizera Kristo bose bamaze kugenda. Ni ukuvuga ngo no muri paradizo naho bazamenya ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo. Ku rupapuro rwa 322 naho mu gitabo cy'ibimenyetso 7, Revera William Branham aratubwira ibi ngibi. Naribajije nti ariko ibi ko ari igitangaza, nari nabigiraga ubwoba, ese kuki nagiraga ubwoba bwo gupfa? Kuno gutungana kugeretse ku gutungana no gutungana, ibi ni ibintu byiza cyane. Ndetse aho twari munsi y'igicaniro, aho niho twari aho ngaho munsi y'igicaniro dutegereje kuza, dutegereje ko aza agatwara imibiri yari yapfuye isubiye mu butaka kugira ngo ayizure, akanyura natwe akatuzura nka kwa kundi byagenze igihe Yesu yanyuze muri paradiso yazanye Aburahamu, Isaka ndetse n'abandi bose bari bategereje umuzuko wa mbere. Ubu bahere ko binjira mu murwa nuko biyereka benshi, angaka kandika ngo bwa bugingo buri munsi y'igicaniro, akandikaho ndetse ngo umuzuko w'uyu munsi mu isezerano rishya nk'uko byagenze mu bera bo mu isezerano rya kera. Nubwo ngo yabishyize mu magambo y'impine. Rero
dufite ubwiru bw'Imana Data tuzi n'ubwiru bwa Kristo dufite n'ubwiru bwa Mareka w'isezerano ari we Yesu Kristo mu muriyo wa kimareka mwumva uburyo namwe byoroshye buno bwiru bwa Mareka w'isezerano ni Yesu Kristo ari mu muriyo wa kimareka ndetse dufite tuzi n'ubwiru bwo kuza kwa mbere kwa Kristo ariko kuza kwa Mareka w'isezerano mu muri wa kimuntu kugyanga pfire ku musare Karuvari aho niho dufite ubwiru bw'Imana bwahishuriwe muri Kristo Imana yambaye umubiri muri Kristo kanamwihishuriramo ubwiru bw'Imana bufite ibice bibiri igice cy'ambere no kuza kwa mbere no kuza kwa kabiri kuko ubwiru bw'Imana uhishurwa mu kuza k'umwami kandi bifite ibice bibiri ibice bibiri aza bwa mbere nk'umwana w'intama w'Imana mu murimo w'ubucunguzi nawo kuza kwe kwa kabiri aje nk'intare y'umuryango wa Yuda umwami w'abami n'umutware utwara abatware mu murimo we wo kurekarama none turiho mu gihe ubw'Imana izasohoza igice cya kabiri cy'ubwiru bwayo kandi aho ngaho niho turi buhagarukire kubera ko dukomeje neza ikimenyetso cya karindwi cyahera ko kikajya kumugaragara kuko ikimenyetso cya karindwi ni ukuza k'umwami kuza kwa kabiri kwa Kristo ku rupapuro rwa 481 mu Cyesipanyoro aho ngaho niho tubwira ati ahagana hasi kuri runo rupapuro ahavuga ati Entonces vimos que el séptimo sello Pero turatahura yuko ikimenyetso cya karindwi ntago kigaragara kubera ko Kristo ubwe yavuze yuko Imana ariyo izi ubwo bwiru gusa habe n'abamareka ntago babuze niyo mpamvu bitigeze binandikwa haba ituze muri bose ntacyabaye muri uwo mwanya habe n'abamarayika nta n'umuzi igihe azira ariko azabaho amajwi arindwi yuko guhinda kurindwi kunkuba azamenyekanisha uko guhishurirwa gukomeye cyane muri icyo gihe aho ngakandika ngo ikimenyetso cya karindwi n'ubwiru bwo guhinda kurindwi kw'inkuba ndetse akandikaho ngo guhishurwa gukomeye ko kuza kwa kabiri k'umwami anga kurindi rupapuro rupapuro rwa 482 aravuga ati rero ndizera ko kuri twebwe tutazi ibyo ngibyo ntago bizamenyekana muri icyo gihe yego ariko bizahishurwa kuri wa munsi akandikaho ngo umunsi wa munani akandikaho ngo umunsi wa munani kuri ya saha kuri yo saha akandikaho ngo isaha zero nuvuga ngo mu isaha zero muri iyo saha akandikaho ngo isaha zero igihe bigomba guhishurwa ndetse n'icyo tugomba gukora rero icyo tugomba gukora ni ukuba abantu bafite kubaha imbere y'Imana kandi tukayikorera tugakora icyo tuzi gukora cyose kandi tukabaho ubuzima bwejejwe ubuzima bwa Gikristo rero turatahura yuko twamaze guhishurirwa ibimenyetso bitandatu turabizi tuzi ko ikimenyetso cya karindwi cyo kidashobora guhishurwa mu ruhame kugeza igihe ya saha izagera hejuru akandikaho ngo ntago bizahishurwa ku mugaragaro ariko bizaba hasi gato aho nabasomeraga avuga ngo ntago byahishurwa ku mugaragaro akandika ngo isaha y'ikimenyetso cya karindwi kugeza igihe iyo saha izagerera akandika ngo isaha zero mu isaha zero rero hariho impamvu yatumye Imana yemera ukumvikana kuko guhinda kurindwi kunywa nuko bigomba kuba nuko bigomba gusohora rero turatahura yuko Kristo umwana w'intama yafashe cya gitabo mu kuboko kwe akamena n'ikimenyetso cya karindwi ariko n'ubwira ubuhishwe nta wigeze abumenya kandi ibyo neza neza birahuza n'ibyo yavuze ko nta n'umwe wigeze amenya ngo ese kuza ko bizaba ryari ndetse nta nubwo bigeze bamenya ikintu na gito kirebana n'ubu bwira ubwo guhinda kurindwi kw'inkuba rero ibyo bintu bibiri birakomatanyije kandi ibyo ngibyo twebwe turabizi kuko ibindi byo twarabishuriwe ariko ibi ngibi byo ntabwo byahishuwe ariko nicaye aho ngaho muri ka kumba nabonye bitangira
ndetse mbona nuko guhinda kurindwi kw'inkuba aharenzaho ntago twarengaho ngaho ndetse no kuri 376 aho ngaho niho yahereko ahatubwira naho algo sucedió hoy hariwe cyabaye uyu munsi wa none ndetse reka tubanze ahabanza ku mirongo ibanza avuga ngo umugeni yaragiye ndetse reka duhere no haruguru gato kugira ngo ibi byose tubyumve ni byiza ko ibyo ngibyo ntabivuga kubera ko birashoboka ko byatera kuvangirwa ku ruhande akandika ngo ni ibirebana n'ikimenyetso cya karindwi igihe navuze wa munsi wundi birebana n'izamurwa n'uburyo bizagenda rero ariko mwebwe nimuvuga ko mubinyemereye ndabibabwira ni byiza igihe baba bari babapfapfa bagarutse bibwira yuko nabo biteguye umugeni yari amaze kugenda yari amaze kuzamurwa reka nze ndebe ikindi kintu hano sigue diciendo la novia akomeje avuga ngo umugeni yaragiye kandi babandi bandi bo ntibamenye igihe yagendeye byabaye nk'umujura nijoro nuko baza gutangira gukomanga ku muryango byagenze bite bajugunywe mu gihe cy'akaga gakomeye aho bibiri ivuga ko azaba kurira kuboroga ndetse no guhekenya amenyo ibyo si ukuri se none se bizaba ryari ntabwo mbizi rero birashoboka ko byaba ari ubu ngubu nshingiye ku buryo mbitekereza turi bugufi bwabyo umunsi ku wundi turusheho kugenda dufite kwirinda gushoboka kose ibi ni kimwe nk'ibi ngibi twakomeje kugenda dusubiramo muri ibi bihe byose bya nyuma ndetse tuvuga ku kugenda dufite kwirinda gushoboka nubwo ngo tugire kubaha no kwirinda gukomeye cyane muri kino gihembwe cyose kandi ni nabyo nawe arimo avuga ahangaha ni nabyo ndetse yanditse hano ibyo ngibyo rero umuntu akwiye kugira kubaha no gutinya no kwirinda kwinshi cyane akomeje avuga ati hari ikintu cyabaye uyu munsi wa none ntabwo ari ukugira ngo dutere ubwoba abantu ahubwo ni ukugira ngo tubashyire mu mwanya w'igishyika no kuryamira amajanja no gutegereza kandi birimo guca bugufi hariho icyabaye uyu munsi wa none hari ikintu nabonye cyagaragaye kugeza ubwo cyansize ntabasha guhumeka neza yari ahagaze aho ngaho afite wa mucyo nzi neza yuko ibyo ngibyo ari ukuri naratekereje nti natekereje nti mana yanjye ko ibi ngibi ntashobora kubivuga sinshobora nanjye kandi nuko ibyo ngibyo ni ukubiceceka niyo mpamvu yambwiraga ati nubona ibintu bimwe na bimwe aho ngaho uzategereze bisohore ntukabivuge kugira ngo hatabaho abiganyi icyama Imana ikadufasha gukomeza kugira amakenga no kwirinda muri byose kugira ngo hatagira na kimwe kimenyekana kugira ngo byose bizasohore kuko twifuza ko byose byasohora mwami ntabwo ibyo nabivuga sinabishobora nuko nahereye ko nsohoka mu rugo ndigendagenza ntekereza nti nakora iki reka njye kuroba ngira icyo nkora kugira ngo kimpuze mwami ibi ngibi ntabwo nashobora kubivuga nawe ntiyabashe kuba yabivuga muri wa mwanya reka nsome gusa ibyo yanditse ahangaha muri rino sengesho rya nyuma ese niki ntashobora kuba navuga yabyanditse nk'ikibazo kugira ngo mubyumve nyuma yaho ariko nibisohora tuzamenya igisubizo cy'iki kibazo ahangaha akomeje avuga ku rupapuro rwa 482 agira ati niringiye yuko buri wese yakorera Imana kandi agakora igikwiye kunda Imana kandi uyikorere Imana izishingira ibindi byose rero umurimo wose numara kurangira kubw'ubuntu bw'Imana tuzaba dufite ubumenyi bw'ibimenyetso bitandatu byose
byahishuwe kandi tuzi yuko ikimenyetso cya karindwi cyo kitahishuwe mu ruhame. Rero muri ya saha ku ruhande akandika ngo muri ya saha zero, muri ya saha zero yo kuza kwe igihe azaba kurimburwa ku isi, mwebwe muzi igihe bamubajije ibirebana n'igihe azagaragara ikimenyetso cyo kuza kwe n'iherezo ry'isi. Muri Matayo 24 yarabasubije arangije ababwira kuri Isirayeli iri mu gihugu cyabo bundi bushya, aho ni ku murongo wa 31. Ariko nyuma yaho abajyana mu migani murebere ku mutini nk'icyitegererezo, amashami yayo namara kumera agatoha n'ibibabi bikamera, muhera ko mukamenya yuko igihe cy'impeshyi kiri bugufi. Namwe nimubona ibyo byose bibaye muzamenye ko ari bugufi kandi ari ku rugi. Matayo 24:32-33 yarimo avuga kuri Isirayeli muri gakondo yabo. Ariko se mwumvise ko ntacyo avuze ku gushirwa kw'ikimenyetso cya karindwi? Nanga mu byahishuwe mu kumenwa kw'ibimenyetso byose nabwo cyo yaragihishe. Ntimwumva? Nubwiru neza neza kandi isaha na n'ubu ntiyari yagera kugira ngo ububwire ubuhishurwe. Dore aha niho twagarukiye. Ibindi byose tuzabiherwa hariya muri cya gihe ubwo Yesu ubundi bushya azagaragara ari ku isi kugira ngo atware umugeni we, cyangwa se uko bizamera kose muri icyo gihe. Iryo sengesho navuga ngo icyo gihe nikigera twese tuzasenge tubeho ubuzima bwejeje bwa Gikristo, kandi duhanga amaso kuza kwe turi mu gishyika cyo gutegereza kuza kwe. Ndetse no muri kino gitabo cy'ubururu aha ngaha hariho undi mugabane uri ku rupapuro rwa 482 482 no kugira ngo turebe ibyo yanditse aho ngaho nabyo tubyumve ahagana hagati kuri runo rupapuro kugira ngo mu byandike mwumve ibyo yaganishagaho aho ngaho. Ni ibintu by'ingirakamaro cyane ibyo yanditse muri kino gitabo nabyo. En el párrafo los que tienen el libro de los sellos abafite igitabo cy'imenyetso birindwi nahavuga ngo mu isaha yo kuza kwe ubwo azaba kurimburwa ku isi, aho ngaho muri uwo mwanya aho niho yanditse ngo isaha ya mbere yo mu izamu rya kane ndetse mu kinyagihumbi cya karindwi bihwanye n'imyaka ya mbere 41 n'amezi 8. Aho ngaho ndetse yashyizemo aya makuru ngirakamaro cyane, ariyo makuru aduha ari aho ngaho. Aha ngaha akomeje avuga ati nuko rero ni mu nyigisho ziri hano, nuko rero tuzategereza agahe gatoya ubwo Kristo azaba arimo yuzuza itorero rye, nyuma yaho azaduhindura. Noneho nibwo nzababwira mu buryo bweruye ubwira bwose bw'Imana. Cyangwa se niba mudashaka gutegereza igihe kirekire mukaba mushaka kumva guhishurwa kuba ubwiru ndetse mukiri muri iyi mibiri ifatika, rero mutegereze ubwo Kristo azampa guhindurwa. Nuko nimara guhindurwa nzabibabwira. Noneho namwe muzahera ko muhindurwe, kuko hatabayeho guhishurwa, hatabayeho kumenya buno bwiru, nta muntu n'umwe wahindurwa. Kimwe nk'uko hatabonetse guhishurwa k'ubumenyi bwo kuza kwa mbere kwa Kristo n'umurimo w'ubucunguzi, nta muntu n'umwe wakwakira kwihana no kubabarirwa ibyaha bye ndetse ngo abatizwe yakire n'umwuka wera maze ngo ahabwe n'ukundi kuvuka gushya. Ndetse no muri ubu butumwa bwitwa ngo Kristo mu kwigaragaza kwe ubwe ku rupapuro rwa gatatu hasi aravuga ati rero muri rwa rusengero rwubakiwe ikigirwamana Vesta, urwo rusengero ruri Roma, umuriro igihe wasohokagamo abantu binjiraga mu nzu, ariko n'uyu munsi barimo baragerageza kongera gusana wa muriro, kugarura wa muriro kuri twa dusozi duto duto, ariko njyewe ntabwo nabikora, nta n'umukozi w'Imana wakora ibyo. Hakenewe ko twebwe twese hamwe
twinjira mu gusenga kandi tukizera Imana kugira ngo tubone umwuka wera ubwe ari ukomeje guha umugisha ishyanga rye nk'uko dutegereje kuza kwe. Rero intego yanjye ni ugusengera abarwayi, ibyo ngiye kubivugaho muri aka kanya, gusengera abarwayi ibyo ngibyo. Ariko ntabwo dushaka kugerageza kuvuga ko ibyo ngibyo hari ibyacu twebwe turahangaha, twebwe hari ikintu kimwe twebwe turahangaha, kimwe gusa ni uko gusengera abarwayi ni ikintu giciye bugufi. Mwebwe ntabwo wagerageza gukora ikintu gikomeye ngo ugikoreshe ikintu giciye bugufi. Nuko rero nka kwa kundi Yesu, nka kwa kundi bibwiraga yuko hafi 80% y'ubukozi bwe bibwiraga ko byabaye gusengera abarwayi, ariko ibyo byari ugukura amatsiko y'abantu. Nuko rero buri kimenyetso cyose cyari gifite ijwi rigiherekeje. William akandika ngo no gukura kwa gatatu bizaba ari ugukoreshwa n'ijambo rivuga bikaba. Ijwi rigomba kuba ari ijwi rishingiye ku byanditswe, ndetse ni nako bigomba kumera ikimenyetso gishingiye ku byanditswe. Rero ikimenyetso giherekezwa n'ijwi. Nka kwa kundi Mose igihe yagiye muri Egiputa mu Misiri, ryabaye ijwi ry'ikimenyetso cya mbere n'ijwi ry'ikimenyetso cya kabiri. Buri kintu cyose cyagiye kiba nk'uko Imana ibiduhaye nk'ikimenyetso, haba hari ijwi riherekeje icyo kimenyetso. Nka kwa kundi Yona igihe yagiye mu nda y'urufi, kirya cyabaye ikimenyetso. Ijwi rye ryabaye rivuga ngo mwihane, cyangwa se mu minsi 40 murimbuke. Iteka ryose haba hari ijwi ryumvikana riherekeje ikimenyetso. Ku ruhande akandika ngo iminsi 40, Musa akandika ngo imyaka 40, akandikaho piramide ariko agashyiraho n'ibisekuru. Muraza kubona ibyo bishushanyo mu nyigisho za Bibiliya. Akomeje avuga ati rero umuntu agomba kuba afite guhishurirwa kuza kwa mbere kwa Kristo n'urupfu rwe rwo ku musaraba i Karuvari nk'igitambo cy'impongano kubw'ibyaha byacu. Umuntu atagize uko guhishurirwa nta nubwo yakwakira Kristo, nta nubwo yabatizwa, nta nubwo yakwakira n'umwuka wera, ndetse nta nubwo yahabwa kuvuka gushya. Niyo mpamvu rero uwizera kandi akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. No mu butumwa bwitwa umwana w'umuntu aduhishurira ubuhanuzi bwo ku munsi wa nyuma, ni ubutumwa bwabwirijwe ku itariki 24 z'ukwa 12 muri 2026 hano muri Kaye Porto Rico. Aratubwira ati rero tuzi ibirimo biraba muri gahunda y'Imana, byose birimo birategura gukura kwa gatatu. Nanjye ubwanjye ndimo nditegurira gukura kwa gatatu. Nande wundi? Na buri wese muri mwebwe namwe murimo muritegurira gukura kwa gatatu, ndetse n'itorero ry'Umwami Yesu Kristo ririmo rirategurirwa gukura kwa gatatu. Niba Imana ivuze ngo tugomba kuba turimo twitegurira gukura kwa gatatu, rero tugomba kwitegura, ariko hariho ikintu kigomba kudutegura. Mu yandi magambo, Imana izaba irimo itumenyesha ibyo dukeneye byose kugira ngo tube turimo twitegurira uko gukura kwa gatatu. Rero muri iryo jwi rikomeye ry'impanda, ni ijwi riduhishurira ibyanditswe, riduha kwizera ko guhindurwa, kandi iryo jwi rije mu itorero ry'Umwami Yesu Kristo. Rero muri uko kwizera ko kuzamurwa, kwizera ko guhindurwa, ni ukwizera kuri mu kimenyetso cya karindwi, ni ukwizera guturuka mu kuza kwa kabiri kwa Kristo. None se ni irihe somo tuzaba turimo dutega amatwi ryiyongereye ku kuza kwa mbere kwa Kristo? Ni isomo ryo kuza kwa kabiri kwa Kristo tuzaba duteze amatwi, kandi itorero ry'Umwami Yesu Kristo rizaba ririmo ryitegurira kuza kwa kabiri kwa Kristo, kandi rizasobanukirwa ubwiru bwose bwo kuza kwa kabiri k'Umwami. Hariho n'ubutumwa buri aha ngaha butubwira, buratubwira ku kizu, ikizu ndetse n'ikindi kizu. Ku rupapuro rwa 36 muri buno butumwa niho atubwira ibyo. Ubutumwa bwitwa ikimenyetso cya Pasika. Revera William Branham aratubwira ibi, avuga ati none se ibyo byose ni ukubera iki? Nimwumva ngaha mwebwe bantu bo muri Phoenix, murebe abantu babyizeye, murebe uburyo abantu babarambikaho ibiganza, mwitegereze ibiba, n'imbaraga zitanga ubuzima. Ibyo ni ibimenyetso bizaherekeza abizera. Nimurambika ibiganza ku barwayi,
izo ni imbaraga zigarura ubuzima ikizu ku kindi kizu hari ikintu kizaba ikizu n'inkongoro ntago byabaho ahubwo ni ikizu ku kindi kizu ndetse ibyo ngibyo nibyo bimenyetso bizaherekeza abizera igihe bombi bazaba bizeye nimwumva izo ni imbaraga zigarura ubuzima imbaraga z'Imana zigaragarizwa muri abo bahanuzi bombi hejuru akandikaho ngo ikizu n'ikindi kizu ikizu ku kindi kizu bicamo naho ikizu ku nkongoro cyangwa se igisiga ntago bicamo izo ni imbaraga z'Imana zigarura ubuzima ibyo bihagarariye abahanuzi babiri Eliya na Elisha mwumve neza rya jambo umwe muri bo akandikaho ngo intore mu kujyanwa kwazo umwe yarazamuwe undi arajyanwa we yarazamuwe ndetse ajyananwa nabo nuko ahurira nabo mu kirere yazamuwe kugira ngo ahure nabo mu kirere mwumve neza rero ikiguruka kigomba kuba gifite amababa abiri kugira ngo kibashe kuguruka neza ibyo mubyumve Eliya yabaye ibaba ryo kuzamurwa ndetse Elisha bibaba ryo kwimurwa bombi baragaragaza abera bariho ndetse n'abera bagiye ango akanika ngo Eliya akanika ngo Eliya na Elisha anga komeje avuga ibi kugira ngo dusoreze hano iyi mirongo Así como la revelación rero nkuko guhishurirwa no kwizera ko kuza kwa mbere kwa Kristo byaduhaye umugisha wo guhindurwa imbere muri twebwe mu buryo bw'umwuka bikaduha kuvuka gushya muri twebwe ni nako guhishurirwa no kwizera ko kuza kwa Kristo biduha umugisha wo guhindurwa kw'imibiri yacu nuko rero amaso yacu agomba kuba kanuye neza imitwe yacu tuyubuye tuyihanze ku bintu byo mwijuru kandi amaso yacu tuyihanze ku bintu byo mwijuru atari ku byo mwisi ahubwo ku bintu byo mwijuru byiteka ryose kugira ngo tube twiteguriye guhindurwa kwacu turimo turumva buryo Imana irimo itegura byose kubwineza gukura kwa gatatu ari bwo ikimenyetso cya karindwi kizaba kirimo kigaragaza rero muri uko kwigaragaza ku kimenyetso cya karindwi muri uko gukura kwa gatatu mwibuke yuko ikimenyetso cya karindwi ni ukuza kwa kabiri k'umwami rero muri uko kwigaragaza ku kimenyetso cya karindwi muri uko gukura kwa gatatu ibyo bizagera mu itorero umugeni ryose bigere no ku bari bapfapfa bose ndetse bizagera no mu bisi nabo ndetse n'ishyanga ry'ababurayi nuguvuga ngo 10:57 havuga ko gukura kwa gatatu ari uko ayo matsinda uko ari atatu nuvuga ngo bizaba ari ukwigaragaza kuzaba mu rwego mpuzamahanga mu isi yose kubwi neza y'ibiremwa abantu bose kandi ibyo bintu byose ni Kristo uzaba arimo bitubwira akoresheje umwuka wera we muri kino gihe cyerezo nuko bityo umwana w'umuntu azaba arimo aduhishurira ubuhanuzi bwose bujyanye n'uyu munsi wa nyuma reka duhaguruke maze uhere ko dukomezanye n'iri somo dufite by'uyu mugoroba ubwira ububiri nyamukuru bw'ubwami bw'amajuru hamwe natwe mwene data twahakaba inshuti yacu Dr. William Soto Santiago.